Amashusho n'amajwi yafashwe mu kivunge niyo yagaragayemo abadaso executive w'akagari ka Kabeza ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve bose bahuriza hamwe bakubita Manishimwe Jean Baptiste na Nyirangaruye Clarisse. Ubwo radio na televiziyo Flash twageraga mu kagari ka Kabeza mu murenge wa Cyuve mu karere ka Musanze ahazwi nko ku ngagi, ababibonesheje amaso yabo batubwiye uko babibonye. Abadaso nyine n'ubusanzwe birirwamo hano, noneho basanga umwana w'umuhungu yambaye agapfukamunwa gutya nkambaye ariko atagashize ku munwa. Ubwo baramufata bamwirukankaho nyine ngo ntayambaye agapfukamunwa, noneho ateragura tindi byavuganye nabo badaso yirukira iwabo, bamusanga mu mbuga y'iwabo baramusohora bamuzana ku muhanda nyine. Noneho batangiye kumukubita mushiki we ati ntabwo mukubita musaza wa mukubita musaza wanjye, noneho munamukuye no mu rugo ibintu ntabwo byashoboka. Ubwo gitifu wa kagari yankona yakuwe mu mama amwiruka nkagiye kuyimukubita tuvuza induru, barakomeza barabamanu bari kubakubita. Ubwo bahita bakubita uwo mukobwa kupe yikubita hasi, bamukubita imigeri yo mu nda yo hasi, bamukubita inshizo mu matwi. Umuntu wa kagari muzima uyoboye akagari ntibavuga ati nibuze rekanze twewe tuze tushe gukiza, ahubwo nabo baje baza gukubita n'abadaso bose. Nibaveho dushyireho abandi dushaka, ntabwo tubashaka twewe. Yahisemo bambaza umukobwa agwagaramye guca, akimara kugwagaramye ijipo yose irazamuka. Uwo mudaso hari hari undi mugenzi we, induru yarakomeje iramanuka. Bageze hafi hari mu gasantere ku ngagi, umudaso umwe uri kumwe na Nsabimana akaje afata imigeri yo mu nda akubita hasi muno mu mpyiko y'umukobwa. Karemera Loizi ise wa Nyirangaruye Clarisse wakubiswe bikagera naho avunwa itako, yatubwiye ko no guhaguruka kuri uyu mukobwa bitamukundiraga. Umwana umwe ntabwo ari gushobora kwicara ku igare, navuze ko ntashobora kugenda ubujye mu nda ukuntu ameze mu nda, sindi muganga, ntabwo ari gushobora ku igare. Bamushyize ku igare bagenda bari gusunika biramunanira. Umuvandimwe wa hano umuturanyi munyenkaka niwe adutije imodoka yo kumujyana ku bitaro, n'uwo bari ku bitaro. Nyirangaruye Clarisse ubwo twamutungaga mikoro za radio na televiziyo Flash byagaragaraga ko no guhaguruka abanza kwiyambaza ikibando. Clarisse aha yatubwiye uko yakubiswe n'aba bayobozi bose. Bamufashe mu makabutura barahuragura barahuragura, maze guhuragura mbaje se mwamujyana neza nimba ari n'ikosa yakoze mukamujyana, muretse kumukubita. Ubwo rero nibwo badaso nabo bahise bamurizaho bose n'abamugadi, nanjye barakurubana bajyana mu muhanda. Twageze mu muhanda buri umwe wese arahuragura arahuragura, nyine ukuguru muno mutako barihaguye, ariko no munda nabwo biri kujya nyuma bikibirindura nkifata nkagomeza kwiyumanganya, ariko nabwo ndi kubaba. Ubwo twakoraga iyi nkuru, ubuyobozi bw'umurenge wa Cyuve ndetse n'ubw'akagari mu mvugo yabo ntibifuzaga ko iyi nkuru yakorwa, kuko bavugaga ko abakubiswe aribo bari bari mu makosa. Sebashotsi Jean Paul, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve wagaragaye no mu mashusho ari gukubita inkoni Nyirangaruye Clarisse tubimubashije, yabihakanye yivuye inyuma. Oya, si twe dushingiye abakubise. Ubwo ubona kuri za video mwagiye muzana, ariko ngira ngo bagusobanuriye ko naje nsanga barimo barwana. Twasanze barimo barwana na badaso na bahomugadi, tuje kubakiza rero natwe baraturwanya. Mwe ntago mwigeze mubakubita? Ndimo ndakubwira ko ahubwo bo babanje no kuturwanya bashaka kudukubita. Ariko turangije twabahaye ubufasha tubazana kuri RIB kugira ngo batangishe. Mu gihe twakoraga iyi nkuru, uyu mukobwa n'uyu musore bari bajyanywe kwa muganga ari nako bitaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, ngo rukaba rwatangiye iperereza ku bijyanye n'iki kibazo. Umuhoza Honore, Flash TV mu murenge wa Cyuveho mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.